igihingwa cy'ibigori, ariko icyo gihingwa cy'ibigori aricyo dukuramo imbuto, tukagira n'ibindi dutunganya mu ruganda. Ibitoki nk'ubu twagiraga ibitoki bikabura isoko bakabyiba bakagira gute, ariko ubu ngubu hano bagura ibitoki ku giciro cyiza cyane. Tubona umusaruro kuko ari eshanu umuntu ashobora gukuramo nk'ibiro 250. Ubwo nkaba nishima nk'ubu ngubu ukuntu mfite inka z'inzungu ntaraburize njya gutanga ibihumbi 180. Nanjye mbasuhuza mwe mwese mukuri ikiganiro Isonga mu kwesa imihigo. Nubwo igice kinini cy'akarere ka Gisagara ari imirambi ishashe neza, mu karere ka Gisagara hari agace kagaragaramo imisozi. Mu gukomeza guteza imbere ubuhinzi mu karere ka Gisagara, ibice by'imisozi nabyo bicibwaho amaterasi y'indinganire, maze abaturage bakongera umusaruro barwanya isuri. Mu kiganiro Isonga mu kwesa imihigo cy'uyu munsi, tugiye kurebera hamwe ibikorwa byatewe inkunga n'umushinga Fonerwa uturutse amaterasi y'indinganire mu murenge wa Mamba na Gishubi, ngo habungabunga inkombe z'umugezi wa Kanyaru. Diteo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese. Nyuma ya gahunda nyinshi ziteza imbere ubuhinzi mu karere ka Gisagara, abahinzi bamaze gutera intambwe ishimishije mu kongera umusaruro. Aha twavuga nka gahunda yo gutunganya ibishanga bihingwamo umuceri, gahunda nziza yo kuhira imusozi ngo habeho guhangana n'amapfa, gukoresha ifumbire ndetse n'imbuto y'indobanure n'ibindi. Guca amaterasi y'indinganire mu karere ka Gisagara nayo ni indi gahunda nziza ikorwa mu bice by'akarere ka Gisagara bifite imisozi nubwo idahanamye cyane. Mu kubungabunga inkombe z'umugezi wa Kanyaru ugabanya u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi ku bufatanye n'umushinga wa Fonerwa, mu karere ka Gisagara hakozwe ibikorwa byinshi ku nkunga z'uyu mugezi. Muri ibyo bikorwa harimo gutera urubingo n'imigano ku nkombe z'uruzi rw'Akanyaru ngo hingwe kuri uru ruzi ruvogerwe, guca imiringoti ndetse no guca amaterasi y'indinganire ngo harwanye isuri ishobora kwangiza uru ruzi. Mu rwego rwo kubyaza umusaruro amaterasi yakozwe mu murenge wa Mamba mu karere ka Gisagara, ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara bwifatanyije n'abaturage mu kuyatunganya no kuyahinga. Uyu ni umuganda twaje guha abaturage ba hano mu murenge wa Mamba muri aka kagari Karamba. Ni abaturage bakorewe amaterasi y'indinganire hagamijwe kurushaho kwihutisha iterambere rishingiye ku buhinzi. Uyu muganda rero tukaba twawukoze mu rwego rwo kubyaza umusaruro amaterasi yakozwe. Uyu mushinga ukora amaterasi akarere ka Gisagara bigafashwamo n'ikigega Fonerwa, n'umwe mu mishinga minini ikorerwa mu karere ka Gisagara kandi ifite imirimo ku baturage. Uyu mushinga ufite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda asaga gato miliyari 2.5. Wenda nsubiye inyuma gatoya, ubundi uyu ni umushinga w'akarere ka Gisagara gasanzwe gafatanya n'ikigega cyitwa Fonerwa. Aho twatewe inkunga n'icyo kigega ni inkunga y'amafaranga y'amanyarwanda agera kuri miliyari 2,500,000. Ahateganijwemo ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Muri ibyo bikorwa rero cyane cyane icyo bigamije ni uguteza imbere ubukungu, harwanywa isuri, hanabungabungwa inkengero z'uruzi rw'Akanyaru. Uyu mushinga rero aha ngaha twatangirije nanone akaba ari umushinga wagezweho cyane cyane mu gukora amaterasi tuyifashijwemo n'inkeragutabara n'urwego rw'inkeragutabara, aho aribo twafatanyije mu gutunganya aya materasi mubona twahuriyemo uyu munsi dutera imyaka dutangiza igihembwe cyo kubyaza umusaruro amaterasi yakozwe. Nyakubahwa Visimeya, rero aya materasi yaba akozwe ku buso bungana iki, cyangwa se muba mugamije kugera ku buso bungana iki mu gukora amaterasi mu karere ka Gisagara? Wenda nakwibanda cyane cyane ku birebana n'uyu mushinga wa Fonerwa. Hagomba gukorwa amaterasi agera kuri hegitari 800 nizo zizakorwa muri uwo mushinga. Ariko ngarutse muri aka gace ka Mamba aho twahuriye uyu munsi dufatanyije na n'inkeragutabara zahakoze hegitari zigera muri 79, hanyuma izindi hegitari zakozwe mu murenge wa Gishubi nazo zigera kuri 79. Abaturage batumanyijwe amaterasi y'indinganire ngo bafite icyizere 100% ko iki gikorwa kizabateza intambwe mu bukungu bwabo bushingiye ku buhinzi. Mu iki cyizere kandi ntikizaraza amasinde kuko ubuhamya bw'aho yakozwe mbere bubageraho. Ibyiza byayo rero kubera ko nta musaruro wawo turabona, ntabwo turamenya ibyiza byayo, ariko kandi twizeye yuko n'ahandi hose tujya twumva kuri radiyo ahantu hageze amatarasi.
ko bagira umusaruro birusha kuba byari bisanzwe ibyiringiro mfite ku materasi kwa leta turabana bayo ntabwo yadukorera ibintu bibi ibyiringiro dufite nuko tuzakuramo umusaruro cyereko twahingaga se ko twahingaga gushya ahinga ukuntu ndukuye none buni ubune ko kugeranya ubutaka tuzahingira muri rusange urumva rero no wa musaruro ugomba kwiyenya kubera n'ifumbire izaba yagiyemo kera nta fumbire twashyiragamo kandi twumva yuko abantu bakoreye amatarasi manini ahantu hanini bazajya babaha n'inka zijya zibaha n'ifumbire bagafumbira aho rero urumva ko ibisarurwa biziyongera aya matarasi mu mibereho yacu ndetse no mu buzima bwacu nk'abahinzi ikintu azadufasha urabona aciwe ahantu hari umusozi uhanamye kugira ngo adufashe kugira ngo afate isuri uburyo bwo gufumbira bworohe ni umuntu imyaka iterwe neza ku buryo nta kibazo cy'isuri izagira kandi n'ifumbire dushyize mu butaka ibashe kuba yagumamo kubera ko nta suri izaba ikibasha kuba yatembanwa n'amazi y'intuzo y'imvura nkanjye nk'umuhinzi wo muri uyu mudugudu ntekereza yuko nkurikije inama n'ubundi abayobozi bacu baba batugira byaratunejeje kandi n'ubundi ibyiza byabyo nuko ntekereza yuko bigiye kudufasha ko guhinga imbuto imwe tukagira umusaruro kubera ko n'ubundi aka gasozi ntabwo twajyaga tugahinga kubera yuko kari gahanamye n'ubundi n'uwageragezaga guhingamo imyaka amazi yatwaraga ariko ubu noneho mfite icyizere cy'uko mu by'ukuri tugiye kuhabyaza umusaruro nitumara gukora amatarasi bazatuzanira ifumbire dufumbire ubundi dutere ku murongo tubashe kubona inyongeramusaruro iyo ndebye mbona imirima batarayitubije ahubwo mbona imirima yacu barayikoze neza kugira ngo tubone uko twihaza mu biribwa twahingaga mu kajagari ariko ubu itandukaniro nsigaye mbona ari uko tugiye kujya duhinga ku murongo kugira ngo tubone inyongeramusaruro nyuma y'igihe kitari gito abaturage b'akarere ka Gisagara batubonye amaterasi imbere bakayahinga uwo musaruro wabo wariyongereye ibi nibyo bituma bayivuga imyato kuko bamaze kubona ubudasa ugereranyije n'uko byahoze mu myaka yo hambere ubwo bahingaga ku misozi ihanamye badukora amatarasi mbere batuzanira ifumbire batuzanira ifumbire imvaruganda batuzanira ishwagara tumaze kwikoresha dushyiramo ibigori nubwo ibihe byabaye bibi ariko twejeje ibigori ibigori twarabyejeje burya nacyo dushima itarasi burya itarasi urikoze neza washyizemo ifumbire rirera ntago wanganaga kubera ko nimba narahingaga ibigori byari bya nitwotsa ariko noneho byarangiye tukimara gukoresha amatarasi ibigori byabayeho ngo tunahungure tubarege ku giti cyanjye nyirizina ndumva narasaruye 40 najyaga neza 12 ibya bice rero ndimo mvuga byo by'ubuhinzi bubiri butandukanye ubwo ibyo ikijyanye n'ubuhinzi bw'ubworozi bw'amatungo n'ikijyanye n'ubuhinzi bw'ibitunga abantu urabona uno murima ukungana hano ufite hafi metero 3 zo guhingamo imyaka y'ibiribwa by'abantu ariko nanone hano nanone hari undi murima uhari uhagaze uterwaho ubwatsi nabwo nawo ufite hafi metero 2 cyangwa 1.5 n'igice ujya kungana n'uyu uhingwamo hano urambuye utuma amazi atameneka ngo yangize ubutaka usange bwagiye mu bishanga wa murima rero uno nakwita umurima uva uterwaho ibyangombwa byo kurya by'amatungo ufasha uwunganira wa wundi uterwaho ibyo kurya byanyu kuko aya mazi atemba asubiramo imbere noneho yamaze aho kugira ngo atembe asubira ajya kwangiza igishanga akajya amanukira muri wa murima uhagaze uriho uteyeho ubwatsi bw'amatungo none ubwa bwatsi ukajya usanga iteka ryose buratotagera bitewe n'uko amazi arimo umusozi mwimbere aho atatembye ngo agukukumure aburandura imizi usange bwarumiranye bwarabaye ubwatsi ahubwo ugasanga iteka buhora butose nk'aho buteye mu gishanga mu mudugudu ntuyemo muri kano kagari ndetse no muri uno murenge niho byari byabanje gukorerwa hari umusozi mubi uhanamye cyane ndetse wari urimo n'amabuye urimo n'ibihuru byinshi bitagomba kubyara umusaruro ndetse rimwe na rimwe n'imvura yaba nyinshi ugasanga igishanga cyacu cyasirikare leta y'ubumwe rwose yaziye igashyiramo amaterasi nta kintu cyabaga ariko habasha kwera ibigori ndetse n'izindi mbuto iyo wafumbiye ubu ngubu ku gipimo cy'ifumbire ntabwo wabashaga kwera n'ikiro na kimwe ariko ubu ngubu hegitari igomba kwera toni irenga imbanzabigwi za Gisagara kandi
ngo zifite ingamba zihamye zo kubungabunga aya materasi ngo hato atazangirika maze umusaruro wabo ukongera ukagabanuka. Aya materasi tuyabonye twayashakaga, aya materasi tugiye kuyafata neza, tuyafumbire, tuyaterere imbuto y'indobanure kandi tuyitere ku gihe, tumenye uburyo tuyafata ku buryo atazagira umuntu waba watujyanamo nk'amatungo akaba yayonona cyangwa hakaba hari n'ibindi bikorwa bindi byatuma amantuza amatarasi yacu yangirika, kugira ngo ubutaka bwacu tujye kubyaza umusaruro leta iduhaye. Kandi twishimira igikorwa cyiza leta ibiduhaye nk'iki ngiki cyo kuba badutunganirije ahantu aho tutashoboraga guhinga tukaba dushaka kwahinga. Nk'uko mubibona murareba biriya biti hariya mu biti by'iminazi ntabwo twajyaga tuhahinga, ariko amatarasi bayahashyize bashyizemo n'ifumbire, habaye heza kurushaho kuko ubu tugiye kujya tubyaza umusaruro kimwe n'ahandi hose, kandi mbere nta musaruro twajyaga tuhakura kubera habaga ari hano. Ingamba dufite ni iz'uko ahangaha ubuyobozi bwite bwa leta cyane inzego z'ibanze akenshi na kenshi tuba turi kumwe bakadufasha bakatwereka neza yuko buri muturage wese akwiriye kubigiramo uruhare, kandi nanjye nk'umuturage ntekereza yuko hari ibikorwa leta irimo ingezamo bidashobora gutuma nanjye narebera aho ngaho. Nuko mfite ingamba z'uko ngomba kuzajya nkurikirana nkareba bino bikorwa bakoze, ari imiyoboro, ari izi nzira zo kwezo hejuru ku materasi, nta na kimwe ngo ngomba kureka ngo cyangirike. Ubu turateganya kujya tuyacungira umutekano ubundi uko biri kose tukayakurikirana, ndetse n'ahagize n'ahacitse tukahareba uburyo twahagerageza tukahasanasana tukakora, ariko tukabona umusaruro kandi natwe tukiteza imbere. Kimwe mu byishimirwa ko bimaze kugaragaza intambwe mu buhinzi mu Karere ka Gisagara ni gahunda yo guhuza ubutaka hagahingwa igihingwa kimwe cyatoranyijwe hakoreshejwe amafumbire ndetse n'ishwagara. Mu by'ukuri politiki y'igihugu yo guhuza ubutaka ni politiki abaturage bumva cyane, barayumva cyane, barayikunze cyane cyane ko ibafasha kubona umusaruro. Ibafasha kubona umusaruro kuko icya mbere bafasha guhingira hamwe bagahinga igihingwa cyatoranijwe. Iyo bahinze igihingwa cyatoranijwe bahingiye hamwe binaborohera kubona umusaruro mwinshi. Iyo umusaruro mwinshi wabonetse no kubona amasoko biroroha. Ibyo iyo hari umusaruro bikurura n'abaza kubagurira abaguzi, ntabwo umuguzi yigononwa iyo aje agasanga ubutaka bunini bwahujwe kandi n'umusaruro uhari. Icyo gihe bituma abaguzi biyongera, noneho hakabamo ikirebana no kurushanwa no mu biciro, kuko icyo gihe abaguzi baza babazi ko bazabona umusaruro uhagije. Reka mbashimire ninabanye natwe mu kiganiro Isonga mu kwesa imihigo gutegurirwa n'imbanza bugiye z'Akarere ka Gisagara. Uyu munsi twarebye inyungu zo guhinga ku materasi ku baturage batuye Akarere ka Gisagara. Generalitewo Blaise Kigabo, ibihe byiza kuri mwese. Duhinga igihingwa cy'ibigori, ariko icyo gihingwa cy'ibigori ari cyo dukuramo imbuto tukagira n'ibindi dutunganya mu ruganda. Ibitoki nk'ubu twagiraga ibitoki bikabura isoko bakabyiba bakagira gute, ariko ubu ngubu hano bagura ibitoki ku giciro cyiza cyane. Tubona umusaruro kuko ari eshanu umuntu ashobora gukuramo nk'ibiro 250. Ubwo nkaba nishima nk'ubu ngubu ukuntu mfite inka z'inzungu ntaraburize njya gutanga 180.